muri iki kiganiro uko turareba zo ko Amerika izagaba igitero ku Rwanda kugira ngo ibohoze Paul Rusesabagina nkuko bagaba bavuga ati nubwo yatugaba igitero ati gishoboka keretse wenda kugaba igitero ku Rwanda tibagaba igitero bakafata u Rwanda bakagira gutariko ati ibingibi ni ibingibi imbaraga za Amerika Amerika ifite imbaraga ariko ni nabyo nyine tugarukaho umuntu akagaruka yibaza se Amerika na Amerika ituvuga niyivuga ngo mukore ibi nibi nibi nibwira Rwanda ati muri gufasha M23 Rwanda ruti ngari niva muri ko police z'abagena cyangwa Amerika wenda rukuna yahindutse hari n'igihe mbundi uretse ko ngenje ambwira abanyarwanda reka mbabwire ntituzarebere ngo twicare ngo urebe ngo Amerika yavuze ngo Kisekedi yavuze ngo abanyarwanda barababaye ngo mwizerwa yavuze ngo muroposyo bavuze ngo abanyarwanda nitwe tugomba kwibohoza ibyo abo bose baza badushyigikira reka mbabwire nubwo mureba ngo Amerika ngo ibanye na FPR ibihugu bibanye na FPR n'iki n'iki iriya ni ukubana n'abanyarwanda ivuyeho hari ibyemezo ubu ngubu bifatwa hari ibyemezo ubu ngubu bifatwa twongere tubisubireho cyangwa se ari inkunga ziza hari ibikorwa biza biri muri proje za kera wasanga za n'izindi na mbere nuko FPR naza none zo mwingeze mubona hari ambasade zisenyuka buri gihe ambasade zahora ari ambasade kuko biri kubana n'abanyagihugu ntabwo biri kubana n'umuntu ku giti cye iki kintu mubanze mu cyumba nimuharanira uburenganzira bwanyu mukagira imbaraga namwe bazaza babashyigikire natwe bazaza badushyigikire mureke dufatanye turababaye tugomba kwerekana ko tubabaye tukabwira FPR tuti ariko iryo terabwoba bashyira ku bantu ni terabwoba iki abantu barapfa abantu bajize n'inzara n'ibiki nuko ze mutazi gukora nuko ze mudafite ubuteke mudatekereza ese izo business zose byabibabaje nongera mbivuga byabibabaje ho ku Rwanda utera Congo kandi bavuga ngo bajya gusahurayo n'ibiki n'ibiki byose ugasanga abanyarwanda bahuye mu ngo buryo ariko ko twumva ngo ubundi ngo bohereza ngo abasirikare benshi mu butumwa bw'amahoro ko bintu ari wini wini ganyaganya ko gahubwo nkabona ibibazo bigenda byore biba byinshi mu Rwanda nkabwo ibisubizo byabaye byinshi mu Rwanda biteye impungenge bakunzi baca no yacu kuri ganza ndetse no kuri tsinda twongere tubasuhuza aho muri hose abari mu Rwanda twongere tubasuhuze mukomere cyane tukurangiza umwaka rero twongere tubashimire cyane bihe tumaranye kandi turacyari ku rugamba rukomeye cyane ntago rurarangira burya iyo umuntu amaze igihe kirekire agenda ahanini hari igihe metero mu isi isigara ingana na metero nka 999 umaze kugenda muri metero 1000 gusa ariko nyine tugomba gukomeza kandi tugafatiraho turi kurangiza umwaka rero uyu munsi tugiye kuganira ikintu turi kuganiraho uyu munsi kanda turi buze kukigarukaho cyane ni ibindi bintu by'irekurwa rya Paul Rusesabagina njye turi bugarukaho uyu munsi ndetse n'urubuga rwa politike mu Rwanda iki kintu ni wenda nicyo turi bugarukeho utararekurwa te biragenda bite muraza kubyumva nuko rero nibyo nari ndimo mbabwira nti irirangira ry'umwaka nongere mbibasabe turangize umwaka neza ndabona icyumweru kimwe kiratangiye ikindi kigiye gutangira kugira umwaka urangire neza reka tuzirikana abantu bari mu nzu z'imbohe nongere kandi mbashimire cyane umwaka ushize twabanye neza muri ibi bibazo dufasha benshi kandi twarokoye benshi uzi ko yagize ikintu akora cyane cyane ku bantu bafunze rwose yikore mu biganza kandi anashima Imana nongere basabire umugisha ku Mana ikomeze ibafashe n'ubu rero abo mwarengiye baracyarimo hari abasaza hari abakecuru hari abadafite icyo kwambara hari abarwayi hari abakennye barya ku muneke ari uko n'ibishishwa bakabirya ari uko babonye igishishwa cyataka hariya haba bamaze imyaka n'imyane ko barya uduhungure natwo tudafashije reka tugumye turangize uyu mwaka waba hari uko yigomwe nongere mbasabe kurya tsugutsikatsika narababwiye nti ushobora kuba wanywaga nka byeri 10 kuri bona nuvuga uti nzanywa byeri 10 ukiyemeza ukanywa 9 kamuka kohereza umuntu ufunze ufite yo mwene wanyu ibyo byose nibabwiza ko waba uri burayi waba uri muri Amerika urebye neza ntago wabura mu mwene wanyu ushobora kuba uzi ko atarimo ariko woherejemo n'undi ari igihe bishobora kumugeraho cyangwa utabizi nuko rero mugerageze
tubarengere uko bari aho bari kugira ngo nabo banze babashe gusunika ibihe kandi iyi minsi ngira ngo ni iminsi ikomeye cyane ni iminsi uwo ari wese yagombye kugira icyo ageraho kandi afasha no ku wundi kandi na za mpuhwe z'Imana zikomeza ziba muri twebwe bakunzi bacu rero bakunzi bacano yacu kuri Ganza cano yacu kuri Tsinda twongere tubasuhuze aho muri hose abari mu Rwanda twongere tubasuhuze kandi twishimire uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mukorekira mukora subscribe like ndetse na share haraho mu majyaruguru mu majyepfo mu rasirazuba no mu rengerazuba ndetse namwe mu mujyi wa Kigali twongere tubasuhuze kandi tubabwiye tuti turabishimiye cyane ari rero tutasa naho twatangiye tubateza amatsiko kwirekurwa rya process abagina ryavuzweho cyane ngira ngo habayeho umuvoma nyinshi free rusesa abagina free damange free deo mushayidi free victoire ingabire ingabire we yaratashye atari ko yatashye nubwo yatashye ariko nta pressure ati nta pressure hano bo ibyo ari byo byose ntiwamenya niba ari urukundo cyangwa se niba ari ikisimbihamya tujya tugaruka ku cyo bita liberation conditionnaire cyangwa se kugira ngo umuntu arekurwe ku mbaraga ku muwe cyangwa se ko perezida wa Repubulika yatanze imbabazi ahanini hano ibyo ngibyo ari n'abantu barekurwa bo nibyo rero tubabwira tuti hari abarangiza ibihari ari n'abafungurwa barasabye kimwe cya kare agafungurwa waburaga nk'icyumweru ngo bataye cyangwa se ukwezi cyangwa se iminsi runaka ibyo ngibyo bibaho ariko kuri ingabire wenda byo byabayeho we yarekuriwe bavuga ngo ni kumuwe cyangwa se kumbabaza mu ngara turagaruka ku bintu bya process abagina byanibajijweho cyane cyangwa se byabajijwe cyane ndumva ari ikiganiro Kagame yagira avuga ko bagiranye n'itangazamakuru ariko avuga ati rwose kurekura process abagina keretse urashe ugabye igitero ku Rwanda naho ubundi ntago tugomba kumurekura agomba kuzarangiza ibihano bye. Hari abantu bafunzwe impamvu za politike menshi cyane hano mu Rwanda de benshi bagiye banyuranye ariyo ba Paul Rusesabagina bo ngabo hariyo ba Deo Mushayidi hariyo ba Idamange ba Karasire Mable ba Rashidi ba Cyuma Hassani ba Theoneste n'abandi Theoneste ariko ya umubavu naho Theoneste Dr. Theoneste we yaratashye we imyaka 10 yose arayikukumuye arayirangije nuko rero hano mu Rwanda ngira ngo niko ibintu byaho biba bimeze buriya niba Rusesabagina barafashe nk'ikimata mwumvise ukuntu ikimata bigenda ya biriya nabyita nko gufata nk'ikimata cyangwa sumaku ariko impamvu hariya biba bitewe kuvuga ngo Rusesabagina bitewe n'uburyo yafashwemo biba bitewe n'uburyo yafashwemo n'impamvu cyangwa se n'igihagararo cy'umuntu muri politique n'igihagararo cy'umuntu muri politique wenda bavuga bati umuntu ejo twaganiraga n'umuntu w'umusaza ambwira ati uriya mugabo kumurekura atari igihe nka kuri Amerika ibiri kumusaba cyane cyangwa se ubona yamushyizeho imbaraga mu gihe hari abifata ikabohereza mu Rwanda ariko igafata umuntu nka Rusesabagina izwi ngo w'umunyarwanda nubwo afite ngo green card y'abanyamerika kiriya kintu na FPR gishobora kuyitera ubwoba kuko nayo ibiza uko yagiye ku butegetsi yagiye ushyigikiwe n'amahanga ati noneho bashyigikira umuntu turangiza ati niho gushyigikira umuntu waza kudusimbura n'urugero kwa kwikanga nyine ati dushobora kumurekura gutya kandi ari we mutego cyangwa se ari we uzadusimbura cyangwa se ahubwo mu bagakomeza gukora resistance bati niho ko twafatiye umuntu rwose wakagombye kuza kutwambura ubutegetsi no umusaza niko nkuko yambwiraga ati ngiye niho logique yanjye ati uko mbibona ati bariya ntago bapfa kumurekura byanze bikunze ati n'ubundi bari intambara ku yindi uko byagenda ati umuntu rero niba waranamufashe uko yafashwe uko byagenze kose ati kandi nanone ndetse ko nanjye kintu nyibona habaho burya abantu mu miterere y'abantu baranyuranye hari umuntu ubwira ngo kora iki ngiki yari ari mu makosa akemera kuzeka cya kintu ari mu makosa akavuga ati ndi mu makosa koko akemera akanatuza akanasaba n'imbabazi none hakabaho n'umuntu muri we utajya usaba imbabazi nubwo byagenda bite akaba yakoze amakosa nubwo wamukeba igikano nubwo wagenda uca urutoki ukagira gute wakako agahora muri ya resistance akavuga ati ntakoza mfite njyewe ndigabo ndetse akaba yanarinda anogoka kandi akiri muri ndigabo nabyo ngibyo abaho abantu bateye hari n'ukira gutya agahita yemera
hari ubwira ati mishikirano pya agahita yemera hokanya agapfukama ariko mu gihe FPR yibwira mishikirano mukaba mwamara imyaka n'imyaniko mu kibu kibabwira kibabwira bati ntekereza ko bona biriya abantu bavuga bati haro sinzo ndera niba ari mu makuru atawo muri transparency avuga ariko ubundi abantu bashikira nta no mu nta ni ntuza nta na segiteri cyangwa no mudugudu uri gusabiraho wafashe ari bya bindi tujya tuvuga tuti ntaga abantu bakwiriye gutegereza abandi ko barwana kugira ngo bajye mwiyo mishikirano mbo ubwo rero muri rusange ari nige nyenekereza FPR nayo ushobora no kwigirana mu rugwiro ikihagazeho kubera iki kubera bya bindi byo kwiyemera kuvuga ngo ndaseba ndakomeye ndo umuntu ukomeye cyangwa se imbaraga zanjye nta pressure naki nanone tukagaruka ku kindi kintu njya mvunda kuvuga cyane hagati y'u Rwanda na nuzana n'ibi ngibi sinzi na wenda mumfashe iki kintu kugisobanukirwa cyangwa se kucyumva Amerika ishobora kubwira u Rwanda ngo kora kino Rwanda rukanga hari njye ngireba kareke fwa ngavuga ntese ni no ku Rwanda rukomeye ni mbega ati ukaba ari ibintu mbega wowe utapfa kugira ngo uwumve kuko Amerika nka puissance continent igihugu gikomeye cyane cyangwa se gikubumbiye tazi ni d'Amerika ikubiyemo ibihugu byinshi cyane ishobora kugira gute ishobora kubwira nk'igihugu nk'u Rwanda itera inkunga ifasha ishobora kumva ari ibintu ari utse ko bita uta ibyo byose igisubiza ubu kibona ntago u Rwanda rwo kwiterura imbere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo yavuze Leta ya Amerika yavuze ati mukore ibi u Rwanda atirika ibyo ngibyo ntibishoboka ukabwira u Rwanda ngo ukabwira Amerika ngo nubwo mwa ngo keretse murashe Amerika wumva ko hari igihe ureba ku ruhande rumwe ukavuga uti se ni imikino bariho hagati y'u Rwanda na Amerika niki aho ngaho ukahibaza ukavuga uti njye ari byo byose bishobora kutaba imikino ari bya bindi twavuze muri za kamere z'abantu hari kamere z'abantu zikora resistance mpaka kugeza ku rupfu kugeza ubwo nubwo bakwica rwose ukavuga uti ni resistance mpaka bamwe bavuga ngo kamana mbaya ni mbaya niho hahandi akaguma gutyo mpaka ariko ku gihugu igura kayikora ari resistance twa meme we ku giti cyawe ariko ku gihugu ibyo ngibyo ni ibindi igihugu iyo giteye kuvumva ko ushobora no kuvuga ngo bisabwe ngo igihugu giterwe kugira ngo habo hozwe Paul Rusesa bagina wabyitero ku Rwanda ushobora kuhera tuvuga ushobora kubona ko kugira ngo uze direct mageragere wenda byahugora ukaba wavuga uti ndagihirikana kugira ngo agire aragendana n'ubutegetsi ubutegetsi nabwo bushobora kumugundira bukaba nk'ikimata cyangwa se nk'iki nka supaguru bugafatira ati n'ubundi nitugendane niba dutera natwe turamwica cyangwa se biragenda bite n'urugero ibyo ngibyo ibyo birashoboka ariko niba igihugu cyatewe byanze bikunze hari abantu benshi babigira mu ingaruka guterwa kw'igihugu ku muntu umwe guhera ku mupaka kugera hehe kuzarinda igihugu cyose hari ukugira ngo abantu babe babipfiramo hari ukugira ubutegetsi bwe bwavamo ubwahirima burundu byose ni ibintu bishoboka ariko ibyo byose urumva ko haba hari abagomba kubihomberamo byanze bikunze hari abapfiramo hari abahunga hari abagira gute nk'ubwo buryo niyo mpamvu rero inzira nziza zishobora gutuma abantu benshi bajya mu mahoro kandi ibibazo bigakemuka mu mahoro atari uguhamagara intambara kugira ngo ikibazo cyangwa iki cyifuzo cy'isi gikemurwe cyangwa cy'ababishaka ahubwo ari ugushakisha uburyo ibintu byagenda neza nuko nyine wenda biri utamenye imikino y'abantu ibyo njye mvuga utamenye imikino ya politiki ukuntu ibimeze ariko nta muntu wahamagara ngo kugira ngo ibi n'ibi ari igihugu igihangange Amerika utane Amerika ifatikanyije n'ibihugu bagiye kwa Kadafi wari ufite imbunda n'ibisasu n'ibidege n'iki n'abazavurende hakabura n'ikimwe cyava ku butaka byose bigahama ahantu hamwe ibyo Amerika yagiye kwa Saddam Hussein mpaka Saddam Hussein bamushinguje mu mwobo yagiye kwisha Saddam twari tuzi ukuntu yari akomeye uburyo yigaruye Kuwait uburyo yakubitaga akagira gute none ngo u Rwanda ngo ntago dushobora gutanga umuntu ngo kirani nacyo nanatekereza wenda nu Amerika ishobora kwiyemeza bya muri za politike zayo niba ari yibikora nka Amerika cyangwa nka OTAN ivuga iti
ya gihugu kidashitse n'umutamiro wenda ikaba yavuga iti reka mbateze abaturanye n'ubundi mufitanye ikibazo igaha imbaraga Kongo Kongo ikayiharamforo ndetse n'ibindi bihugu bigafasha Kongo n'iki bati turarambere sa pouvoir duhereye kuri peuple pour hano ku hande Amerika itiriwe inanaza ikitebere kuko yinjye ntekereza ko yiziye nkuko yagiye kwa Saddam nubundi baza bakagwa Kigali bagahita bagenda bakamukuramo umuntu nkuko bagiye bagashakisha na Saddam wari bakamukura mu mwobo nkuko za ndege zagiye kureba Osama bin Laden zikagenda ngo za ndege zari zifite amajwi adasanzwe iriya ndege uko nayumvise amajwi yisumiye Kigali umenya twese amatwi yazi bakagenda amageragere bagahita bamukuramo kanya ari bo bwabo babishatse ntekereza ko byaba ari ibintu nyine bintu ariko hari ikindi abandi bantu batekereza bati Amerika ishobora gufata ibihano bya politiki bigendanye na n'ubukungu ku bihano bigendanye n'ubukungu mu bintu sinzi muraza kunyibutsa neza cyangwa se tuze kungurana ibitekerezo najyaga mbona Amerika ikunda gutanga inkunga ku gisirikare cy'u Rwanda yaba mu kubatoza cyangwa se wenda bari bafitanye izo operasiyo zo kubafasha cyangwa iki ariko ikintu nabonaga bakundaga gutanga cyane ni ibigendanye n'imishinga igendanye na sida kurwanya sida gutanga ibinini n'ibiki byose bibarwa n'umuntu mu mafaranga hariya bahagaritse nk'inkunga hari inkunga zimwe zahagarara ku Banyamerika ku Rwanda ugasanga nta kintu abategetsi bari muri FPL babihombeyemo tuvuge niba batanga ikinini cya sida babihagaritse hari abanyarwanda babihomberamo bagapfiramo benshi bamwe barushari batazabasha kukigura ariko siyo kinini tuvuge niba ari ministre urwaye sida niba ari secrétaire d'état niba ari meya cyangwa ndi abo uretse ko wenda meya nawe hari igihe gishobora kumugora ariko kikamuhenda bibaye ngombwa ko gitumizwa hanze bikajya bihenda ariko nanone ababirenganiramo cyane ni babandi bafataga bya binini ku buntu bigatuma ubuzima bwabo bwicuma hari igihe bwicuma buzageraho bazazana wa muti wa sida burundu bityo abantu bakarokoka cyangwa bazazana n'inkingo n'ibiki n'ibiki gira ngo mu Rwanda sida yo yareze irahari ku bwinshi njya mbivuga baravuga ngo se ngo ufite ijanisha ringana iki ijanisha turire ushatse wanabarira ku bana batwara inda z'indaro mu hehe no kubusambanya bumeze bavuga ngo nta dukingirizo bakoresha abo batwara inda saho indeca sida ntiyahaca nabyo tujye tubireba nubwo baba 20% cyangwa 0.1% nabyo ni benshi cyane mu banyarwanda nibyo rero ndari kuvuga nti hari bimwe na bimwe buriya mbona Amerika ifasha abaturage ubwabo idafasha ubutegetsi kuko wenda hari n'igihe itashyize wenda igitutu cyayo hari n'igihe wajya usanga n'iyo miti ya sida tuyigura da kuko hari igihe havumva ngo hatangwa ngo supanete z'ubuntu n'ibiki n'ibiki mwigeze kumva hari igihe imibu yigeze gushira mu Rwanda koko ubona abantu batakirwara malariya ariko hari igihe malariya yazi kwaduka mu Rwanda n'imera nabi ni mu myihe myakara twumva ko ngo bagiye bagura supanete no ngo baragiye kugura supanete mu Bushinwa ngo bakagura iza pirate none uko wa supanete wayinjizamo za supanete batanga wajya kubona ukabona imibu yagusanze muri supanete mu imbere ukagira ngo supanete ikoranye n'imibu ibyo gero nuko bari babonye amafaranga bakajya ariko iyo zije ari imfashanyo zimwe za original nziza zigiri hano zigomba guhabwa abaturage ariko niba bagiye kwishakira babahaye amafaranga barijya kuyashaka ko bagomba kuyashaka niba igikorwa nk'ibyo n'ubundi nibyo mba mbona biba bikwiye kugira bize bikore abaturage niba ari umuhanda tuvuga ni European yemereye nko tuzafasha u Rwanda umuhanda uyu n'uyu uzarebe iyo ziriya banki mondiale hari tujya tubikurikira abantu batuzi ko ari banki mondiale yaje ko expropria hano uzi ko ariyo yakoze uyu muhanda abaturage bababongeye bariye kubera ko amafaranga babona amafaranga menshi ariko uzarebe ya mihanda bagenda bazana ari leta yikreya mu makaritsi abaturage benshi barabambura hari aho twabonye ngo bamaze imyaka n'imyaka kuba barakoze imihanda baranze kubishyura iyo aribo bemvestishije mu Bashinwa cyangwa se abakimukora imihanda abaturage benshi benshi bamara igihe basirasira na buriya hari abantu nyahe bari muri bira bibazo bigendanye n'ubutaka bwabo iyo byiza kuba ari imishinga y'abanyaburayi cyangwa se abanyamerika bigaragara ko ari ibikorwa remezo byabo cyangwa se ari icyo bashaka kuhakora abaturage bari kubona amafaranga akayabo menshi cyane muzakurikire amafaranga abantu bagiye babona bariya za Biryogo za Rwampara n'ahandi
haji hazamo nta bufantomi bwaje muturage bahita bazamuka bagatera imbere cyane ariko yari leta bwayo yiziye niba wenda tuvuge iba hatanzwe inkunga njye mbitekereza wenda basaga babahaye amafaranga leta tumuzakoresha uya muhanda bigenda bite abaturage basigara bari kubogoza bari kurira ni ibyo ngibyo rero twavugaga tuti Amerika cyakoza ibintu nco mbona none ariko rano bikaba byagira ingaruka ku baturage nubwo ingaruka tuzifite cyane ingaruka zikomeye cyane ubudufite mu Rwanda ni ingaruka z'imiyoborere mibi ingaruka z'ubutegetsi bubi butanogeye rubanda tereye na rubanda rukora ibikorwa byinshi bibangamiye rubanda ejo bundi hari umuntu twari turi kujya twajyaga impaka yarashyizeho video ari kuvuga ngo nk'uyu muntu ngo yavuze ngo vuga ngo abanyarwanda ngo bahagombye kubanza kwihaza mu biribwa ngo mbere ngo yo kwihaza ngo ngo yo guhaza amasoko ngo uyu muntu ngo yavuze gutya ngo ni umuswa ngo ntago azaho isigeze ariko cyo ko uwo umuntu wavuze ko umunyarwanda nange ibyo ndabishyigikiye iyo wihajije mu biribwa ni soko de jubo waremaze kurihaza kubera ko none se numara guhaza isoko utihagije mu biribwa ejo bundi numara gupfa wishwe n'inzara isoko rizahazwa nande kandi ariwe wari kuri haza abantu ngiye nyiba no muri FPL ngiye mva mbona amahindi yabo ikanyobera iyo ushyizeho politike ukabona imaze umwaka umwe ibiri itatu ine imyaka ibaye mirongo itatu utarayisisa kuko mu by'ukuri uba wumva iki ubona ko abantu batari kukureba baba babona ko ikibazo atari ukuta ahubwo wowe uba waramaze deja FPL yamaze kureyisisa cyangwa se yamaze gutsinda kubera ko yari ifite gahunda yo kwicisha abantu inzara hari gahunda nyinshi zigaragara hano zigenda zicisha abantu inzara kubasenyera amazu kubatwara imirima yabo ibishanga byabo kubabumbira ngo mu makoperative wumvise amakoperative y'abamotari ngo baratanga amafaranga amafaranga yabo bamaze gutanga bashefa amakoperative ifi twabaguriye ikibanza cyarahombye twabaguriye inzu yarahombye banki irayitwaye kandi baratanze amafaranga bakabura n'utwabo iyo makoperative yaza kuba yaracunzwe neza abanyarwanda baba barateye imbere wa makoperative y'umuceri murahinze umuceri murahinze byose n'ibyanyu nimumara kuzuza mwagize gute umuceri weze byose mwarimwe mwikoce nimurangiza munasarure mugende mushyire hariya ku ruganda ruzanatinde no kubishyura cyangwa se rubishyure amafaranga muzasigara rimwebwe mujya kugura wa muceri kandi ari mwebwe mwawihingiye ni gute umuntu yihingira imyaka yamara kwihingira imyaka ugasigara uri kuyimugurishiriza kandi nta ruhare na rutoya wigeze ugira mu kuri kwa guhinga ya myaka uramugurisha imbuto ndetse yajya no kuyigura ahandi ukamwirukankaho ifumbire yigure hariya ni wiyigurira nurangiza sarura ukire hariya usigara uri kumugurisha unanamuhenda ese twabyita iki ni uburetwa ni ubucakara ni iki ibi ngibi iyi politike si ukuvuga ko abo n'ibishyigikiwe gutya ari byo bavuga nuko nyine bazi impamvu bafite icyo bari kungukamo batitaye ku muturage batitaye ku buzima bw'umuturage batitaye ku mibereho y'umuturage ibyo rero si ukuvuga ko abaturage tutabireba si ukuvuga ko turi ibicucu ahubwo ibyo bintu turabireba ariko icyo nsaba mbwira abantu nuko bitagomba kuza tubireba ngo duceceke uwo ari we wese iyi politiki iriho yarashyizweho n'ishyaka riri ku butegetsi ushobora kuba uyishyiraho none ahangaha kubera kuri sekereteri jenerali wa FPL uri perezida wa FPL cyangwa se uri visi perezida cyangwa se mu rwego runaka mu murenge mu tugari haba hehe cyangwa wabona ngo mwahuriye mu nama z'urubyiruko ne bati dore politike ejo gihe utazaba umeze gutyo uzaba uri rucari hagati nawe wagiye ahubwo wagiye gushakisha utiyeka njye muri bwa buhinzi n'ubujya mu buhomberemo kandi washyize iyo politike none ubuse reka nkubaza abantu batangiye muri FPL baracyariho bantuza ba Rudasingwa ntibari ba sekereteri jenerali wa FPL bandera hari abandi bagiye bariho batakiyibamo ntawe ushobora gushiduka ejo wavuyeho ibyo ni ko isi imeze igihe ushobora kwibwira none ngo uri mejo ukazavaho igihe ushobora kuba uri perezida ejo ukazavaho ku isi ni abaperezida benshi bavaho bakanavaho bitari mu buryo butari na bwiza ariko tuba twivuga tuti iwacu mu Rwanda ibintu bibaye byiza abantu bategetsi bajya bavaho neza bagasimburanwa mu mahoro nabo bakicara bakavuga bati bakaryaho bakoreda ariko se turabikeneye turabishaka twivugiraga rero kuri iki kintu ahanini
aha twari tubijyanye n'uburyo bwo kwikanyiza cyangwa uburyo systeme ziba zubatse systeme ya FPL yubatse mu bwikanyize subwikanyize gusa ndetse yikiyubatse no mu bwikunde kumva koko rwose ko icyo yakoze icyo yatekereje n'icyo ngicyo ntawe bajya impaka niba umva utagishoboye ngo ugende ufata imbunda niyo nikomeze kuvuga kuriya ngo ntagurusa z'abagenda ashobora kuva hari yabatarashe ngo keretse ari bagabye igitero ku Rwanda niko natwe batubwira iyo turi hano turi kubabwira iyo muhuye barahubwa ngo uzagende ufata imbunda bo bumva ko imbunda ariyo ikemura ibibazo kandi ariyo ibirangiza kandi bazi ko imbunda yije kureba izikemura cya kibazo wateje kandi nawe kazi gukemura niko bigenda nawe birangira gutyo Kadafi yajyaga avuga ati narwanye muntu uza rwose Imana imuhiruko ridashira nibura nawe yafataga abaturage be neza nta muturage yigeze yicwa n'inzara nta muturage abuza aho aba nta muturage wahenzwe na gaze na peteroli abaturage yarazaga agasagurira na Afurika yose bitandukanye n'uko ubu ngubu bimeze ariko ndakubwiza ukuri yuko nawe yaravuga ati narwanye mu mahema narwanye hehe ariko bikarangira bigiye bite niko isi imeze twese dusobanukiwe isi isi burya ari ibintu ntabwo isi tugomba kuyiteraho hejuru ahubwo tugomba kumenya tuti se kwime isi imeze gutya turagendana nayo mu bihe bimeze gutya gute hari ibyo rero nanone tugarukaho nanone ati hari igihe ushobora gufata ibihano koko twavuze ku bihano by'ubukungu byonyine ntekereza ko nubwo bahagarika transfer darija biriya byo koherezanya amafaranga ati nta mafaranga azajya yinjira muri giya gihugu ndetse bati nta nibikoresha ibi nibi bizajya byinjira mufunge gutya si imihanda runaka gutya bati ntibizazagira ikintu kinjira hariya turebe twasigara turi mu kaga ariko bibaye ngombwa ko njya ntekereza ko kuko twatugiye kuri memo point de garite twese mu gihugu tukaba tugiye mu gatebo kamwe habayeho ucuritse wenda bashoboye ubwo buryo bwo gufunga ariyo mihanda yinjira ari n'isohoka ndetse n'ikirere tukaguma mu Rwanda mu gihugu gutya tumeze gutya wenda wasanga nabo bayobozi uko bavuga bati n'ubu ntitujya kubihahira hanze cyangwa ubuzima bukemukire hanze cyangwa bikemukire hanze ndabona twese twabaye abaturage bamwe reka turebe uburyo twareba uko ibibazo byakemuka wenda nicyo njya ntekereza ariko Amerika yashatse ko ibintu bihinduka rwose icyo gitero ntekereza ishobora kutakigaba ku Rwanda rwose ikakigaba aho rusesa abagina afungiye gusa cyane hari n'igihe njya mvuganisha hari n'igihe bitewe n'ubuhangange bwayo n'ubushobozi bwayo ishobora no gukoresha na bamwe ahubwo umwabo bayobozi bakaba ari bo bamwisohorera bati bakamucisha ahangaha akagenda gutyo ubuze si impamya yuko byajya kuba ibintu bikomeye cyane birangira mvuga nti ni uguhangana ariko bitagize ikintu bifashije cyangwa se bitagize ikintu uwo ari wese abareba kuko urebye nk'igihe kimaze cyose bavuga bati rusesa bagina Amerika kugeza iyi saha ntago nibaza niba ari imbaraga yaba yarabuze cyangwa se niba ari politiki yaba iri gukina cyangwa se niba zaba ari inyungu ibikireba zayo runaka turacyarebera inyungu mu Rwanda izi n'izi hari icyo dutegereje ku exploitamo ibintu nibyo gusa ariko nubwo tuba turi mu iyo mikino ya politiki reka nongere mbibutse yuko bitewe n'imbaraga FPL yaba ifite influence politiki yaba ifite ku isi hose mu Rwanda ndetse no mu mahanga rusesa bagira no kugwa muri gereza yanagwamo kandi pe filimi ikizinga bikarangira ibyo ngibyo mujye mwicara mubizi uti kubera iki byatirwa n'imbaraga yaba ifite FPL igize imbaraga nkeya rusesa bagina yasohoka muri gereza nko kuzimya bushe igize imbaraga nyinshi zituma ya influence politique ya matsi ibihugu mu Rwanda ikomeza kuba cyangwa wa mubano wa ukomeza kuba bashingiye kuri za nyungu za politique zitafite urukundo nibyo navuze yuko no kugwamo yanagwamo rwose kuko kurangiza ibihano byose impamya ko yabirangizamo bitewe n'imyaka wenda nafite byaterwa no ku Imana yaba yamurinza rura barenze ijana ariko byaterwa no kuboko cyangwa n'imbaraga za politique FPL yabifite ni ukuvuga ngo ifite ibyihamatse ibihugu ifite uko ishobora kujera
bino bihugu byose byo mu karere kabipfukamisha niba ari ukugira wenda nituvuge nk'urugero niba matsi bihugu yicane birasarega n'ibindi byo muri Kongo niba tuvuga bavuga cyane bati u Rwanda rwifashishwaga mu kugira ngo bajye gusahura umutungo kamere wa Kongo niko bivugwa ntabwo ariko ndi kuvuga niko bivugwa niko tubona hirya no hino bari kuvuga bati ku buryo banavuga ati ni ya M23 nubwo bavuga ko ari u Rwanda ruyiri inyuma ndetse na raporo ikagarukamo na Uganda ariko harababa muri matsi bihugu babiri inyuma cyane cyane ko ibyo bihugu bidacuruza amasasu bidacuruza n'imbunda n'ibiki babiri inyuma kugira ngo basahure ubutunzi kamere bwa Kongo bishatse kuvuga ari niba koko ibyo ngibyo ari byo n'ubundi u Rwanda rushobashije gukora icyo ngicyo ku buryo rupfukamishije Kongo rukabasha kuba rwayinjira rukinjira mwaho hantu hose ari za cobalite n'ibiki byose bitaha mu Rwanda bijya aho ngaho urumva ko influence nini mu karere n'ubundi baba bayifite nibyo mbabwira ngo abantu bakomeza gutsikamirwa mpaka kubera ku isi yubakiye ku kinyoma yubakiye kuri nta rukundo ni inyungu baba bazibona n'ubundi ariko igihe cyose baba bari gutsindwa hakurya muri Kongo tuvuge Kongo igize influence politique nini ya diplomasi cyangwa se no mu gihugu cyayo ikabasha kukirinda u Rwanda rukaguma aho ngaho ku buryo rudashobora kujya kwibayo niba rujya kwibayo koko Uganda nayo niba ijya kwibayo koko nayo ikicara aho ngaho ntibashe kujya kugira gute Kongo igasigara ivuga itari ko mwo kujya munaca mu Rwanda muje muri Kongo mwa bazungu mwe bibisambo mujye muguruka indege mugwe Kinshasa mugende muzerere Kongo mugende murye nimumara guhaga munapfunyike mujyane wanyu icyo gihe baba bashoboye ikindi ku Kongo yabisigaje gukora n'iki kurinda ubusugire bwayo bw'igihugu cyayo ku gisirikare cyacyo gikomeye cyo yagishoboye rero no kuvuga ngo hari abo yabifashe ku munwa hari nabo yabifashe hari n'ababaga bagenda kuri za nyungu za politike bataba kishoboye ku influence ibyo bihugu cyangwa se kujya mw'ibyo bihugu cyane bavuga bati tuzabikoreramo kugira ngo tubashe kugera hariya icyo ngicyo ngira ngo kirasobanutse kandi kirumvikanye neza ku muntu wese udukurikira no kuvuga ngo rero nk'abanyapolitike tureba kure kandi twicara tureba politiki y'isukuntu ibimeze mbo byatangiye kuva FPR yafata ubutegetsi byatangiye FPR ifitanye urukundo rw'akadasohoka rwa rukundo rukomeye cyane na Amerika ubwongereza cyane ubwongereza na Amerika bari bafitanye urukundo rwinshi cyane bo mu karere bari babanye na buriya bagifata ubutegetsi Tanzania barabanaga mbo Burundi ku bwa buyo yurumva icyo gihe bari babanye neza mbo shiraza Kongo nabyo ku ruhande rumwe ukabona barabana kuko hari ibintu byinshi bagiye bakoranye cyane cyane nka ya Kabila fisi barabana haza kuzokisa kidina babana mu gihe gito sinzi impamvu FPR igiye kubana n'abantu ntago bajye babana igihe kirekire cyane barabana ejo kumva ngo byahindutse ukundi Uganda nabo bagiranye umubano bikumva ngo haje mu dutotsi utuntu ariko ku kintu cy'ubugane n'u Rwanda ntago njya mbitandukanye njya mbona ari nk'abana ni nk'uko abana bafite ikijumba umwe akaba yakubita undi nkoni cyangwa yamutera ibuye ejo ukabona bari gukina umupira gutyo ntago ibintu by'ubugane n'u Rwanda njya nirwa mbitindaho cyane mba mbona bagira umukino wa politike wundi bafite ibyo inyungu bahuriraho cyane kurusha uko bahari bashwana mu buryo bugaragara ariko ku byerekeranye na Amerika byo Amerika yabanye n'u Rwanda mu bihe bikomeye cyane ba Bill Clinton ibaza mu Rwanda ba Tony Blair muri Bwongereza bande ubona koko ko ari ibintu bishyushye nyine bimeze neza Clinton ukabona atembera mu Rwanda mu majyaruguru Kigali ndetse banavuga ngo nafite ngo amazu mu majyaruguru n'ibindi hashoye imari hehe na hehe ndetse banavuga ngo niba ari rwarono ryavuriro ry'ibutaro hari abavura kanseri abanyamerika bo ukabonaho ku Rwanda na Amerika rwarufitanye umubano urenza hare u Rwanda na Zaire ku bwa Habyarimana bimwe bajyaga baririmba ngo umubano u Rwanda na Zaire amahoro nasagambe byaje rero ku kugenda rero baza Amerika na iti rubuga rwa politike imiryango yawe kindi ko mu Rwanda biza kugenda bihindura ukundi habaho guhindura itegeko nshinga ndo biza gushyuha cyane nanone kuri dosiye ya Paul Rusesabagina tari ahantu ubona ko ahari burya umuntu ujya gufatwa njyewe nyamvuga nti burya
ahanini wirukanka ku kintu bitewe n'ikintu uri kukibonamo gusa abagina buriya kumushakira iriya jet iri privé amafaranga menshi yakodeshejwe operasiyo zose zabaye kugira ngo ruzaza abagina bigende kuriya n'ibintu bihenze nuko babonaga nyine ko ari umuntu uhenze wasanga koko biriya uriya musaza yambwiraga navuze ntangira yuko barebaga bakavuga bati wenda ari igihe kubera uburyo abanye na matsi ibihugu naza asosiyasiyo ze n'ibiki ashobora kuba ari umuntu ushobora kuba alternative ikomeye cyane akaba nawe yakoreshwa cyangwa se yafashwa nk'uko FPL yafashijwe cyane cyane ko bari banatangiye banavuga yuko afite umutwe w'inyeshyamba n'iki ati nk'uko rero FPL nayo yafashijwe cyangwa bagiranye ubushuti basanga bakavuga bataho kugira ngo rero dufashe umuntu ari kuturwanya reka niho hahandi ntago tugomba kumurekura icyo ngicyo rero kikaba ari icyo ngicyo kiri mu mpamvu nazo zikomeye buriya rero nibyo twavugaga rero tuti hari ibyo amereho ko yakora ariko bitewe n'izo mbaraga zayo za politiki ari za politiki ari na bya bindi none twagarukagaho tuti inyungu za politiki ntago rero ari byo kugereranya ubu ngubu uko FPL ihagaze nuko yari imeze mu bihe byashize ku ruhando mpuzamahanga ngiye mbona kuri ngiye mbona kuri politiki mpuzamahanga iratsindwa politiki mpuzamahanga iratsindwa cyane nubwo bavuga bati twagiye muri Katari turi kubana neza na za Singapore twagiye na hehe ariko simpamya ko Katari bari abarabu mba mbona ari aba pro America cyane ahanini abantu batanatabaye kadafise kandi ari umwarabu w'umugenzi wabo ari inshuti yabo batigeze banavuga nibura ngo banashyira akamo ku munwa ati mutabare umuntu wacu mumubabarire simpamya umunyafurika si impamya ko rwose ari ikintu bamumarira ni ukuvuga ngo rero biriya bintu tugenda tuvuga cyangwa se tugenda tugira niba barashwanye mw'ubwo buryo ntiwamenya amaherezo yabyo ariko amaherezo yabyo ntago wayita meza hari igihe biterwa n'igihe cyangwa se nuko babona isi nageze isigeze mu bihe bya politiki icyo nzi neza kandi ngewe na n'ubu ngubu ngihagazeho nuko politique mpuzamahanga ya FPL ndetse sina international na national na politique yo mu gihugu nayo ubwayo mbona ngewe nago ngiye mbona imeze neza uti nago imeze neza gute kubera iki kubera ko batabanye neza n'abaturage ntago babanye neza n'abaturage kuba byonyine bicaye bahemukira abaturage bahora bataka barira navuga yuko FPL yagize gute ya gosko ahantu hose cyangwa se ifite ibibazo mu mpande zose zisi ifite ibibazo mu gihugu ifite ibibazo hanze y'igihugu ariko burya iyo nirebera cyane cyane nirebera mu gihugu cyane abaturage burya babaye barini bakundana babanye mu mahoro bavuga bati ubutegetsi nitwega twabushyizeho nitwega tubukuraho ndetse iyo tugiye kubukuraho tubukuraho butikanyije ubugiye ubudukorera ibyo dushaka bwakwanga kugira ibyo bukora tukabusimbuza ubundi burya nta cyiza nka abo baturage nta n'igihugu gishobora kubatera abaturage iyo igihugu iyo kigiye guterwa hanini giterwa hashingiye ku baturage bacyo buriya nka ntuza nk'uriya mugabo Kadafi iyo ataza kubona nibura amagurupe amwe amwidetashaho ngo batangire gahunda yo kumurwanya ntekereza ko tani tari kuza ngo ije kurasa Kadafi ije kumukura ku butegetsi nabyo nuko hari abo yashingiyeho kandi ze kubafasha banitwaje ngo ari kurenganya abaturage be twaranumvise ko n'u Rwanda rwatanze ijwi mu ijwi rya mushiki wabo ngo ntago twashyigikira ngo umuntu uri kwica abaturage be nkatwe nk'uko twabonye ubutegetsi bubi bugenda bwica abaturage ni icyo ngicyo daboro mu kugira ngo umve ko ufite ubutegetsi bufite imbaraga buri strong ugomba kubanira abaturage bawe neza ukabana nabo ukabafata neza ibyo abaturage bakubwiye mukajya inama waba ushaka ko hari icyo ushaka kubakorera ukirinda kujya kubempoza cyangwa kubakubitamo imyanzuro n'ibyemezo
bidahwitse kandi bitanabifite akamaro. Nawe uricaye none uragiye uricaye uhurutuye amategeko amategeko y'ubutaka. Uzajya usorera ubutaka kandi uri n'umukode wabwo. Gukodesha ikintu usorera. Gusorera ikintu warangije ukagikodesha. Kandi ubutaka. FPR ifata ubutegetsi ntabwo ari ubutaka bwayo. Si ubutaka bwaturutse mu kirere cyangwa ku ihande ngo izi bushyira ngaho. Ahubwo ni ubutaka bugize gute? Ni ubutaka bwa gakondo y'abaturage. Abaturage bifitiye ntuza, bifitiye ubutaka bwabo, barazwe n'ababyeyi babo, barazwe baguze, bagize bate, bamaranye igihe, nibarangiza, nibamara kurangiza, ngo uraje bwa butaka urabubambuye. Ibishanga ni iby'abaturage. Bya bishanga by'abaturage bigenze bite urabibambuye? Ngo ni ibishanga bya Leta. Ubuhinzi abaturage bahingagamo, ngo ni uguhuza ubutaka. Nimumara guhuza ubutaka, nimumara guhinga, mujyane hariya, usigare uri guhenda umuturage. Inzira z'umuturage zose zigenda zisibwa. Ubwo se urumva aho ngaho mu by'ukuri uba uri kubanira abaturage, cyangwa aho guhaba hari ibibazo hagati yawe n'abaturage? Ese ubundi abaturage ni bande? Tujya tureba politike mufata, mujye mugenda mugeneralize, murebe ibyemezo mufatira abaturage, gahunda zose mugenera abaturage, abaturage baba bazifuza cyangwa ubwo abaturage bahora batakabarira? Ubuzareba ibibazo bihari none, ubukene buhari bwateje urubyiruko indwara wagira ngo ni indwara y'ibisazi. Bameze nk'aba aho ugeze hose ntawe ukigenda na kantu mu nzira, kuko ntaraho utanyura gutya, bagahita bagufata ibyawe bakabikwambura. Ntaraho utanyura uri kuri telefone, haraho utajya guhaha ngo uce, haraho urambika inkono bakayiterura. Ubwo se ni ukuvuga ko ari ubuzima bwiza abaturage barimo, ni imibereho abaturage barimo. Dukeneye rero kugira ngo dushakire igihugu cy'u Rwanda ubuzima bwiza. Byaba bibabaje nongere mbisubiremo kumva ngo abategetsi b'u Rwanda bafite ukuboko muri ntambara yo muri Congo, guteza akaduruvayo n'umutekano muke muri ibyo bihugu. Nta kintu, nta nyungu u Rwanda abanyarwanda tubifitemo, ahubwo tugahora nibaho ko bajya gusahura ubutungo bwa Congo, babusahura babujyana hehe? Abanyarwanda bari ku ngoyi y'ubukene bumeze gutya. Uruzi nibura yabajyaga gusahura bakavuga ati abanyarwanda twasahuye, murye muhage, dore ngibi, dore twagabanyije amashuri y'abana. Mbere baravuga ngo ni ukwigira ubu, none bashyizeho ikiguzi. Mwarabibonye n'aya bwa burezi bw'amezi by'imyaka 9 nabonye ko nabo bashyizeho amafaranga rwose 12 kuyigataha nuba mu kigo. Aya naye urumva rero ko muri rusange nta kintu cy'ubuntu. None se ubwo ngubwo kuba bajyayo, nibaho ko bajyayo, byabimara iki abanyarwanda? Kwikomwa na Congo gusa? Dushimire Congo. Kisekedi yaravuze ati ikibazo ntabwo tugifitanye n'abanyarwanda, abanyarwanda nabo barababaye kandi bari mu kaga. Baratubwiye bati tumaze kohereza abasirikare b'u Rwanda niba ari 70,000 ngo hanze kujya kwasira security, biramari byunguye iki? Hari ikintu biri kungura abanyarwanda mu mibereho yabo muri rusange? Ibyo ngibyo nk'aho kazi kagombye kubaho ari igihagararo ku banyarwanda, ari n'ubukungu ku banyarwanda, kuko n'abanyarwanda baba bari kujya gutabara ahantu mu bihugu bikomeye nka biriya bihugu nka za ntuza, nka Centrafrique, za Mozambique. Ni ibihugu bumva bikomeye bifite amapeteroli y'Abafaransa ngo bagira gute ibigega byabo. Ibaze kujya kuba wajya kurinda ibintu by'abantu na bariya n'abana b'abanyarwanda ni iki? Ntekereza ko byaba ari ni nko kujya kurinda ubukungu bw'ikindi gihugu. Iyo ugiye kurindira umuntu ubukungu rero ugiye muri comptabilité yo kurinda kugira ngo adahungabana, burya ni nk'ubwo bukungu muba mubusaranganyije. Niba wemeje kujya kumurindira umutekano, kuki se abazungu bo bibaganyaganya? Tugiye kunguka, niba tugiye turashaka ko mwunguka mukagira umutekano. Niba mudushaka ko mugira umutekano rero natwe hari icyo tugomba kunguka mu gihugu cyacu. Kwibyo ngibyo ro kuri abo basirikare, ntekereza ko abasirikare 70,000 by'abanyarwanda kujya
mubwo butumwa hose guhagarara amahoro hehe hose hose ntago abanyarwanda isaha bahagombye kuba bari kurira bwa bukene kuko ubona hari ibintu byinshi twinjiramo bitanga ubukungu ku gihugu bigatanga n'icyubahiro n'igihagararo cyose ku isi ariko ukabona turagenda tugitakaza mu mibereho y'abanyarwanda muri rusange turunguka iki mwibyo ngibyo inyungu iri hehe wenda naba nayize hari abayibona niyo mpamvu tuba turanga tukababwira tuti twungurana ibitekerezo uko turebe iyo nyungu ku banyarwanda iri hehe usanga ku mbuga z'abanyarwanda kenshi kenshi aribo bishimiye ngo twateye ngo Kongo aribo bogeze intambara yo muri Kongo ari nabyo nanavuga nti nk'umukongomani yabibonye abona ko abanyarwanda bako babishyigikiye icyo ngicyo ni ikintu cya mbere cyane kandi ukabona ko intore za FPL nyinshi zikunda no kuyivugira nizo ziba ziri mu icyo kintu cyane zivuga ibyo ngibyo mwantore mwe bitwunguye iki uretse kuguhomba abaturage bajyaga igomba ubusa bari kunguka uyu munsi abaturage bajyaga Bukavu ubusa bari kunguka uyu munsi abaturage bajyaga i Burundi ubusa bari kunguka imyaka bamaze yose hehe nahe kwitwa kwicara turi ibivume nibyo bizatugira akamaro abakongomani bari kwirwa bahunga bazinga ibirago ibyo byose ni ibibazo byugarije iki nubwo tuvuga ngo bakongomani maze babona ngo umuntu yapfuye ngo dore ngo bakishima abanyarwanda bakabyina ariko kubona umunyafurika ari kubyina ngo dore ngo umunyafurika yishe umunyafurika mugenzi we mbega ubugoryi ubuze ko utarabona muri zira ntambara za Ukraine birirwa bashyize imirambo ku ma Facebook bashyize ko babivuga niyo babivuze babivuga gutyo ariko bubaha nibura uruhu rwabo n'ababo ariko hari n'ukwirwa bashayarinze bagize gute tudore twishe kana ka rwagize gute ni bya byivugo ngo yiciye umuntu mu gikombara muzamukira gute ikivugo cyo kwicana njye mvuga rero nti ibintu nk'ibyo ubuzima nk'ubwo iwanjye buvumwe sinzi hari abavuga bati mwizerwa hari igihe ukora politiki wagira ngo ni politiki y'ijuru cyangwa se gipadiri ntati ntajya uzabona isi itarimwo amaraso n'ibibazo ariko njye si yo sinifuza nta nubwo ari no yose twifuza kube purwa pasi tabaho ahubwo ikibazo cyacu twebwe dufite aba nka cyane cyane nk'abanyafurika dufite ikibazo cya leadership njye mbigarukaho ni ibihugu bike bifite abayobozi nyabo hagarara ku ijambo kandi bifuriza ibihugu byabo na Afurika amahoro ariko abandi nabagamije inyungu zabo ibibazo rero byo mu Rwanda njye mvuga iyo sisiteme yananiwe nk'ubu FPL njya mvuga ko ivutari ku butegetsi hari ibintu byinshi byinshi byahinduka aba mu karere ndetse haba mu Rwanda no ku isi hose ariko ishyaka rimwe rigumya ryizimba ku butegetsi ibintu nyine bihora ari umwizimbakirwa bihora ari ibibazo nta no good will come for it nta kiza kizabivamo byanze bikunze nta kiza kibivamo ibibazo bihora ari ibibazo kandi intambara zihora ari intambara kubera ibyo ngibyo byose rero izi ntambara zose turi kugenda tubona cyangwa se ibi byose turi kugenda duhangana nabyo ari byo byavuzwe ngira ngo ibyo twaganeho hanini twahereye ku nama yabereye hariya muri USA cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo abanyarwanda ngo ni abanyabwoba si ibyo ahubwo abanyarwanda nta bumwe bagira impamvu bakongomani batagira ubwoba ni ukubera bashyigikirana ibyo byo nibyo ni umuntu ndi kubona ari igitekerezo cy'umuntu w'idamange ko yashiritse ubwoba ntibamutwaye mukanuye karasira ko yashiritse ubwoba ntibamutwaye mutunuye amaso cyuma wabavugiraga ko bagiye kumwica yumva bamuziritse muturumbuye amaso Kizito bamwishe ntibamugandaguye hano ndabona ari umuntu ni igitekerezo kimwe nari ndi kubona hano umuntu yanditse abantu bandika ibitekerezo byabo kuri Facebook ariko nari ngarutse gatoya kuri iki kintu kigendanye n'icyo kuvuga ngo rusasabagina ngo agomba kugenda ari uko harashwe cyangwa se ari uko hahiye ari byo mbwiye mvuga nti ngiye ntago ari uko nguko mbibona kuko ngiye mbona ibintu byose byahagombye kuba mu mahoro kurusha uko ibintu byaba mu ntambara ibintu byahagombye kuba mu byiza kurusha uko igisubizo cyabonekerwa mu bibi
ibaze habaye intambara koko ubu abantu bagapfa ubutegetsi bugahirima kandi nawe kandi nawe akabuhuzwa ubuze wa utekereza cyo yaba yungutse iki tari cyo kintu umuntu yibaza ntago bya waba wagira ni nka bya bindi usanga nk'abana bagiye kuvoma bagahora ku mugezi hari uza afite ibiganga ati mwaretse nkavoma nk'abanza bakamara nk'amasanga ye bari kurwana nta uravoma amazi kandi ari kumeneka kandi bikarangira ufite ibiganga wenda agize avomye hano rero twigarukiye gatoya hano ngira ngo kongere twigarukire ku bigendanye n'iyo nkuru yagendanye n'ibyo ngibyo cyane kandi koko byaravuzwe ku byerekeranye na Paul Rusesabagina byo ibye bimaze igihe kirekire ari nabyo njya mvuga nti ntiwamenya ikihije inyuma y'ibingibi ariko tuzakimenya byanze bikunze niba ari amayeri ya politike cyangwa se niba ari inzira ibintu byose yacamo kujya bigenda neza none ati nta n'umwe uzadutera ubwoba adutegeka ibyo dukora ku buzima bwacu ni Perezida Kagame kuri Rusesabagina. Perezida rero Kagame yavuze ko uhereye imbere hose ikibazo cya Paul Rusesabagina cyasobanuwe neza ndetse urubanza rwe rwabereye mu maso ya rubanda. Hatangwa ibimenyetso bifatika ku byaha akurikiranweho nubwo hari abashaka kurutesha agaciro. Reka dusubire mu mvugo ya nyir'ubwite kugira ngo turebe. Noneho yabitangaje mu kiganiro cyateguwe n'ikinyamakuru Semafor cyabereye i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuwa gatatu tariki ya 14 Ukuboza mu mwaka wa 2022 Perezida Kagame witabiriye inama ihuza Amerika na Afurika muri iki kiganiro yabajijwe ku ngingo zitandukanye zirimo n'izirebana n'irebana na Rusesabagina Paul wahamwe n'ibyaha by'iterabwoba mu bitero byakorewe mu ntara y'Amajyepfo n'Amajyaruguru akaba yarakatiwe igifungo cy'imyaka 25. Abajijwe ku cyifuzo cya Amerika ko u Rwanda rwarekura uyu mugabo Perezida Kagame yavuze ko ikibazo cya Rusesabagina gisobanutse ko cyagejejwe mu rukiko aho mu iburanishwa rye ibimenyetso n'ubuhamya ku byaha bye byatanzwe mu buryo bweruye. Yavuze kandi ko Rusesabagina yareganywe n'abandi abantu 20 bahamwe n'ibyaha bashingiye kuri ibyo bimenyetso byatanzwe mu rukiko hakaba hari abafite ibyo bemeye mu byaha bari bakurikiranyweho. Yagize ati muri iki kibazo hari umuntu uza akavuga ngo uyu muntu ni icyamamare arazwi cyane ni umuturage wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri ibyo mugomba kumurekura. Bamwe muri twe twaravuze ngo dushobora kurekura uyu muntu akidegembye ariko se abandi 20 bakoze ibyaha bimwe nawe kandi bakaba barabyemeye kandi bakaba bamutunga urutoki nk'umuntu wari umuyobozi wabo bati bo byagenda bite kumurekuye nyine nabo wabarekura kuva bo baranabyemeye ahubwo ni na byiza niba baranabyemeye bavuga banicuza bati twakoze icyaha mutubabarire niki bo ni na sawa ahubwo bahagombye kuba baranagabanyirijwe bakanasubikirwa niba byaragize bibaho ariko nzi ko bibaho mu mategeko bitewe n'inshuruko z'icyaha. Yavuze ko uru rubanza rukomeye nyamara bisa nk'aho rushaka guteshwa agaciro kubera ko umuntu umwe muri Amerika yabivuze ati abantu bamwe bashobora kubifata nk'ibisanzwe ariko kuri jye siko bimeze abanyarwanda nabo ntibabikora. Yabajijwe niba ubuvugizi bwa Blinken umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari icyo bushobora gutanga Perezida yasubije umunyamakuru ati mu byo navuze ushobora gukuramo umwanzuro kuko twarabisobanuye ko nta muntu umwe aho yaba aturutse aho ariho hose uzaza kudutera ubwoba adutegeka ibyo kugomba gukora ibyo tugomba gukora ku buzima bwacu. Ushobora kugaba igitero ugafata igihugu ariko ntushobora ushobora kugaba igitero ukagaba ugafata igihugu ariko ntushobora kugera gute kuwa 2021 nibwo urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyaha mpuzamahanga byanjyaha imipaka rwasoye rwa
mpaka rwasomye urubanza rwa Paul Rusesabagina rumukatira igifungo cy'igifungo cy'imyaka 25 Rusesabagina yakatiwe n'urukiko igifungo cy'imyaka 25 nyuma yo gwamwa n'ibyaha by'iterabwoba byakozwe n'umutwe wa FLN ho mekenisha imirya ya MLSD yakatiwe yatawe muri yombi muri Kanama mu mwaka wa 2020 atangira kuburana kuwa 20 Mutarama aburanishwa ari kumwe na bagenzi be 20 kuko ibyaha bakoze byari bifitanye isano ibitero byagabwe n'abarwanyi ba MLSD byaguwemo abaturage 9 bikomeretsa abandi benshi gutyo watanga urugero muri Kanama n'umwaka ufungwa rya Rusesabagina ryakomeje kuza mu ngingo nyamukuru azaganira na Perezida Kagame Blinken ubwe mu kiganiro yagiranye na RFI ari muri Afrika y'Epfo yabajijwe niba ateganya kuganira na Perezida Paul Kagame ku bijyanye n'ifungurwa rya Paul Rusesabagina yasubize ati yego mu buryo bwose mu bihugu birimo abaturage ba Amerika bafunzwe bikakurikira amategeko bidakurikira amategeko ni ngombwa uko byagenda kose kugerageza uko basubira iwacu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni mu gihe Perezida Kagame yavuze ko nta mpungenge bikwiye gutera kuko gushyira igitutu ku Rwanda bidashoboka hano rero ndabona ari ku nkuru y'ikinyamakuru igihe yo ku itariki 15 z'ukwa 12 2022 ibyo nibyo byasubiraga mu magambo ya Kagame avuga ati watera wagaba igitero ku Rwanda ugafata igihugu ushobora kugaba igitero ugafata igihugu ariko ntushobora kutwempoza cyangwa se kudutegeka ngo turekore Paul Rusesabagina ati ibyo ngibyo byo rwose niko kubabwira ati mu bihugu nkuko imbwa yahozwe umuheha ari no kabiriza Leta Zunze Ubumwe za Amerika uri ati ntago ibyo ngibyo wabishobora tikeretse uramutse ugabye igitero aho katugabaho igitero ukavuga ngo uraduteye uje mu Rwanda kudufataho byanze bikunze uje kudufata cyangwa se uje gufata igihugu ukagifata ukanamukuramo ariko ntago wapfa kubizana gutya ngo zana umuntu cyangwa zana umuntu ibyavi rero natangiye mbabwira wenda twagira ngo dusoreze aho ngaho ibyavi natangiye mbabwira nti burya mu miterere y'abantu abantu ntago bateye kimwe hari uwo wabwira ngo imishyikirano akayijyamo hari uwo ubwira ngo dukore ibi nibi reka da kabone niyo byagenda bite ariko nibyo nababwiye ngo Rusesabagina ashobora gutaha bitewe ashobora gutaha cyangwa se ntata yewe ashobora no kwitsamura rero mu gitondo yanageze yanataye bitewe na influence politique bitewe na FPR uko yabihagaze sibyo byaterwa n'uko yabihagaze igihagararo cyayo ku isi hose bya nanone aliyo bya bindi tuvuga ngo igihugu burya igihugu ntago arakarwa igihugu kigirigenga ariko kwigenga ntago kitegeka kigendera ku mategeko mpuzamahanga nibyo buri Amerika ifite nayo izambaraga zikomeye cyane ku buryo wenda ntekereza ko yemfiriwanjije nk'ibihugu bafitanye ubucuti byose dukore gutya wenda nta mutegetsi w'u Rwanda uzongera kuva mu gihugu cy'u Rwanda ngo agire za ambasade zigire bica zifunge ntekereza ko nko mu mezi angahe ntago ndi kubigisha uko babikora wenda bafite uburyo babikoramo ariko hari utuntu duto duto hari utujeste duto bakora imvugo zigahinduka da buryo imvugo z'abanyapolitike za none hari igihe zitabihame ahubwo uje ugasanga hari ukuntu imvugo yahindutse bitewe n'uko ibihe bimeze cyangwa se ibihe bikomeye arabo babwira ati amashyaka menshi ariko uretse ko ari bya bintu navugaga ngo uko byagenda kose burya biterwa n'uko umuntu ahagaze biterwa n'uko umuntu ari gutekereza biterwa n'imbaraga za politiki umuntu afite muri ibyo bihebye icyo kintu ndumva abantu benshi bakize nta ukijyaho impaka kubera ko kimaze gusobanuka cyane abanyarwanda rero ari byo mbabwira nti
kubaho ni ukubana se cyangwa se kubaho ni ugukomera nta mpamvu yo kugira ngo abantu bicare bitware nk'aho ari banti bindeba ntushobora niba tubabaye daboro ndi kugana ku musozo ntago uzicara ngo utekereze ngo kuko Blinken yabwiye Kagame ati murekure Paul Rusesabagina ati kuko Amerika y'u Rwanda ati muri abanyagitugu kubera ko Kagame yagiye mu nama ntihagaragara ifoto ye n'abandi bantu n'abandi bakuru b'igihugu bifotozanyije ati ibintu byagize oya n'ubundi umubabaro cyari ku banyarwanda uko byagenda kose bamutumira batamutumira bahagarika imfashanyo ku Rwanda byagira byose igihe cyose burya none sinyeshyamba ko bazigotera mu ishyamba zashaka zigakereya ubuzima bwazo zipfa kuba zibona ziri kubaho aho ngaho ariko hari ababirenganira ndi kuvuga nko muri cadre y'ishyamba bashatse babikoze ibyo ngibyo igihugu bakigira nk'ishyamba upfuye agapfa cyangwa se ukagira gute mu myaka runaka ntumenye uko bizagenda niyo mpamvu rero impinduka nk'izo ngizo cyangwa se ibibazo nk'ibyo ngibyo ariko ari byo mbabwira bikemurwa nande bikemurwa na rubanda rubanda rw'abanyarwanda ntago dukombye kwirirwa dutegereje ngo umuzungu ngo ibye bimeze gute niba bavuga ngo ni mwebwe mu batora kandi mukaba ari mwebwe baza kubashyiraho amategeko bavuna amategeko ababangamiye abambura ibyanyu abasenyera abashonjesha ni mwebwe mugomba gufata iya mbere yo kuvuga muti amategeko aratubangamiye ntago tuyashaka dufase oke n'ubutegetsi bwanyu butatunogeye tutabushaka ibyo rero biri mu maboko yacu wenda ahubwo n'uwo mpatsi ibihugu ashobora erega buriya uzare none si yaje gukora umuhanda bayaje gukora abanyarwanda ubuze ni amasezerano yo kubwa Habyarimana ibihugu bikomeye ku isi byari byarasinye kandi byaje bikayuzuzanya na FPR cyangwa bitewe naho ibintu byari bigeze sadepa rero wayeje ubundi n'ubundi amakoro yaba ariho hagati y'ububanyi n'amahanga n'iki ntago impesi imbera kurejo nijyaho ntago izirukana ambasade y'abanyamerika bizagumya bigirane wa mubano ntago rero ugomba kureba uhungwa abana n'abakana uriya mubano bari uw'abanyarwanda ntago bari uw'umuntu ku giti cye niyo mpamvu mugomba kugarida uwo mubano mukawureba neza mukawufata neza mukawu bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo uruhare runini ni urw'abanyarwanda abantu bareke ibintu by'ubwoba bareke ibintu byo guterwa ubwoba ngo bugende bubafate bumveho uko bahahamutse bati turapfuye turabigenza gute oya ahubwo tukwiriye gushyira hamwe tukareba uburyo twarandura neza burundu ikintu cy'iterabwoba kibangamira abanyarwanda ikintu abanyarwanda badashaka muri rusange kuko niba ibindi kudukorerwa ni twega bikorerwa iyi nguzanyo yatswe ibizishyurwa na so na nyoko ku musanzu wawe n'ibiki byose n'ibindi iyo wirukanwe mu isambu yawe bari kugira ingaruka kuri wowe n'umwana wawe cyangwa utishyu aho warenganyijwe cyangwa se aho watwawe n'ibindi iyo waje itegeko ribi ni wowe riba riri gukandamiza ni wowe riba riri kurandurana n'imizi ntabwo ari uwari warizanyeho niyo mpamvu tuba tugomba gushyira abategetsi barinda amategeko yacu neza kandi tunafatanya gushyiraho ya mategeko azarengera abanyarwanda nawe ubundi nta gutegereza ngo amahanga ngo kuko ngo Kizegedi yavuze ibi n'ibi ngo ibintu byahiye kuko ngo Amerika yavuze ibi n'ibi kuko Ubufaransa bwavuze reka da ahubwo se twebwe abanyarwanda twavuze iki kugira ngo tubashe kugira gute kugira ngo tubashe gukomera muri bya bindi nuko rero reka ngane ku musozo mbashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu nongere mbashimire kandi uburyo mukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu mukomeze mushyiremo agatege mukomeze mwongeremo imbaraga kandi mukomeze mubane natwe muri ibi bihe turimo Imana ibarinde rero ni Mwizerwa Silva Perezida PES imbere kuri Kigali mwarwaniraga menyera mbwira nti turi kurangiza umwaka dukomeze dusengeranirane kugira ngo turangize neza kandi Imana ikomeze ibane natwe turi kumwe rero ndabakunda kandi nkura mbazirikana namwe duhore tuzirikanana amanywa nijoro kandi dushyigikirana muri byose byiza dusaba n'Imana ndavugira ngo Imana iri gukora ari byo iri gukora hari ibyo yakoze hari n'ibyo izakora ariko mbere na mbere Imana niyo mvu rero njya nkunda gutangiza indirimbo ganza wowe mwamuganje
amahanga yose nakwamamaze abantu batukiriho indirimbo ugira gute reka nongere mabwire ngo namaze niba ngira indirimbo y'Imana uzaya adashaka kumva Imana uwo ngo rwose azajya yikura ku rubuga nubwo rwasigaramo abantu batanu bakunda Imana Imana ngo yagiye kurimbura umurwa ngisanga ariho umuntu umwe aravuga ati mwambabariye rwose ko ejo bazababaye babiri isagira oh ikagenda isiba nabuno kuba ukiriho nuko hari abantu benshi babavuga Imana bagora bagusabira reka rero two kwitandukanya nayo ahubwo tuyishyira imbere muri byose nzi ko ari kizakora ku Rwanda n'Abanyarwanda kandi ibi byose ikabirangiza iranaje birangiza nimwizerwa siriba Perezida Pesimera kuri cyaho.